Jye warira, warira, jye nka kurahira mukasagatwa wa nkagukubita urushyi. Wirirwa wirukanka inyuma y'umukobwa utakwitayeho, wowe ufite abandi yitayeho, nawe uri aho ngaho gusa wasa. Ariko noneho umenya wasinze. Mbwiza ukuri, ni ikihe kibazo ufite cyakurenze? Ugume gutyo. Ubuze bwo kumutabara nzayanicanga n'izina ryakumanira we. Ntiwagiye wambaye agakabutura gusa? Ntabwo mbibonye, ndi kubyumva usa neza. Papa! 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 Mwana wanjye. Papa! Pa! Papa! Mbonye umumarayika. Mbonye umumarayika. Utabona ibice ariko. Mbonye umumarayika, papa. Hehe se kandi? Mbonye umumarayika ariko yambaye imyenda y'umukara. Ngo kuki? Ni ukuri kw'Imana, njye mbonye umumarayika. Uramubonye? Ndamubonye n'izina ry'Imana. Bose reka nkubaze. Ariko sinzi ahantu agiye rero. Uramubonye hehe se ahubwo? Haciye se umumarayika mu ijuru guseka wa gicucu? Ucanye itoroshi ari ku manywa. Nese uwo mumarayika kugira ngo apfa? Apado, ni izina ry'Imana, nimba atari ibintu nari ndi gutekereza nari nsinziriye. Oya, ariko ntabwo nigeze nsinzira, papa. Sinsohotse nkaza nkicara hano ngaha. Nese bigenze bite? Njye mbonye umumarayika, nimba nyuze hano ngaha. Uzane ikindi hehe aho ngaho? Pa, sinzi ahantu agiye, ariko njye na pa, papa, pa. Mbese ahantu umbwiye hose ntabwo ubona hano? Pa, nyamara njye ndamubonye. Akagenda kuwajya ureka, mbese ndagukurikira ahantu hose ndamubuze nahangaha. Ngiye kufunza amaso, ndamubonye n'izina. Ntukanyanishe. Yewe, kuko abakobwa bako iwe, chérie, chérie we, chérie, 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 mana we, chérie, si umusaza ari chérie. Ubaye iki? Vayo, mbabaye, vayo muze mundebere noneho ishyano tugushije. Ibyo ni ibiki numvise bisakuza? Vayo ndebere ishyano tugushije. Ibiki? Do, reba, ariko na uze, ibi ntabwo uri kubireba, ibi ntabwo uri kubireba ra, ibi ntabyo ubonye? Ibiki? Ndebere ishyano se. Ibi se ni ibiki? Nkabona impamvu tutabona amafunguro muri iyi nzu, ntitukibona amafunguro. Ibi ni ibiki? Ibi bintu byabera muri iyi nzu, tukazabona iki? Tukazabona iki? Izi se Mbabaye mbwiza. Si Prudence se? Ibi se byagize hano? Njye ntumbaze. Kuki? Yinjira hano muri salo. Hari wowe ubonye ari wowe usakuje nkahurura, nzi ko ari umujura uguteye none. Yinjiye muri salo witwa n'inkuba. Reba, mbega, mbega! Ibi ni ibiki se? Ninde, ni wowe wabikoze, ninde? Njyewe uyu. Wowe nyine none se? Ubwo naba narangije kubikora nkaza nkaguhuruza njyewe. Ninde nyine, sobanure. None se muri iyi nzu turi abagore bangahe? Turi abagore bangahe she? Ni Fabiola se? Umva. None se undi wundi wabikora ni njye? Reba babaye, ariko nk'ubu ngubu, ubu ngubu koko, ubu nzasare mbate muri iyi nzu musigaremo mwenyine. Utande? Mwebwe none Ari njyewe. Amahano yose nje nsanga ari we na Fabiola. Ariko njyewe urazi. Mwarimu. Niba ibi bintu byose byabaye, ubwo warangiza ugahita ubishyira ku mutwe. Ariko se Hari uruhare barabigize. Oya, wa mugani ataraza ahangaha hari ikibazo wari ufite? Hari ibibazo twari Hari dufite. byose biyimyaku imyaka niko munshakire, muhamagare, muhampamagarire azari, kuko ibi bintu Fabi! noneho Fabi! ntabwo mbyihanganiye. Vaya hanze. Mari nshobora. Maze rero ugakora amahano, karangiza kuyakora kagahita kajya no kwihisha. Ni karibu. Murakoze cyane. Oh, my beauty. Byina pe. Byina be, byina be, byina be, byina be. Dore we, dore mbese, dore mbese. Iyi myaka nayikizwa niko Fabio. Do. Oya, mu by'ukuri murasobanurira kuko jewe ibi bintu sinshobora kubyihanganira hagati yanyu mwembi. Munsobanurire ubusambanyi bwabereye aha ababukoze abarimo. Shegenda nakwiyemye. Imba ari mwebwe mwabikoze mukamwiriwe mukubana nabyo mubimbwire, cyangwa mbere abagabo baje aha mubimbwire, ari wowe ari na Fabio, kuko ibi bintu ubuse nabiceceka nkaba ngweke zisaba. Yewe niriwe hano mu rugo, sibyo? Dore uyu mugore ntiyigeze yirirwa hano, sibyo? Numvaga ari gusekera muri turiya tubare twe firiye. Agiye kuza, agiye gutaha, ngiye kubona mbona atahanye n'akagabo kamwe kareshya gake, sibyo? Barazi mu by'ukuri njyewe sinigeze nkurikirana ibyabo. Ujye sinkimureba. Cyangwa intoki z'abagabo bazanye. Urumva? Ntabwo njye nkimureba, sinkinamenya ibye. Hanyuma bageranye aha bigenda gute? Bageranye mu Ntiwari uri aha mu rugo? Njye nari ndimo hano. Bisobanuye. Ariko njyewe sinigeze ngera kuri salo. Uranyumva? Nabasize hano njye mpita nigenda. Ubwo rero ibyabayeho Wagiye he? Ntabwo njye mbizi. Wagiye? Wavuye mu Njye nahise rugo? njya mu gikari, njya mu mirimo yanjye. Hari ikintu agifasha muri uru rugo. Ibintu byose sinjye byikora. Noneho utanga umwanya we n'ako kagabo baganira hano muri salo hafunze. Njyewe ubwo ngubwo kuganira n'ibi ngibi ndeba hano, ibyo nari mbizi. Nari mbizi ibyo. None se ubwo yazana umushyitsi hano? Umva mata, rekeraho, rekeraho, kuko mumaze kurengera, umaze kurengera igihe kinini. Dore igihe wahereye mwihorera, umaze kubihaga bigeze aha. Wa mugore we, niba mutanashaka mu rugo rwanyu mwasohora nkagenda nkasubira aho narindi, kuko nari nangaye n'ubundi. Ariko ntabwo ugomba kurengera ku cyubahiro cyanjye. Ariko ni igihe uri gutunga. Tetwa, reka nkubwire. Ni igihe uri gutunga. Ndebe gutunze. Ngaho ngo amabuye. Murashaka Amabuye mu biryo ngo Ni igisuzuguro gutya. Murashaka Mama Katse umukobwa wawe ngo namenye gusenya. Mama Prudence mu nzu yawe. Hano ni iwanjye. Niba ari iwawe nanjye mfite icyubahiro cyawe. Wasoza iswagenda. Mfite icyubahiro. Murarwana ahantu bakubita. Waviriye Wa mu rugo. mugabo wumva nkubwire. Kurikirana umugore wawe. Reka nkubwire wa mugabo. Nyigome gusa. Uyu niba ari nihabara ryawe. Kwihabara ryawe. Uyu wakizeye. Niba ari nihabara. Ariko ufite ubwoba bw'uko bagutwara umugabo. Nzabasiga muri uru rugo njye. Ntabwo wize. Ihabara ni ryagutwaye umugabo. Ubugome n'ubutindi. Ayo, oh, my angel. Umeze neza? Wari umeze ute se? Umeze sawa. Ahubwo uzi yuko ubu tuvugana nuko wampamagaye numvaga ngiye guhamagara wa mushoferi haze tugende, ariko yego mbashaka mvugana n'umwana ndaje. Noneho Jojo ntugire ikibazo, sibyo? Reka mbike uyu ni musaza wawe. Iyi muri abavandimwe, sibyo? Gakwa nta rongo rizongera kukwica. Reka reka. Sibyo? Byava he? Icara hano muganire. Dore uri mukuru ni gatoya kuri wowe. Okay? Ariko se ako ntikakuvuna meze nabi. Come on. Meze. Jojo ndaje. Tumeze gute? Ese muje gucumbika hano? Oya ntabwo tuje gucumbika ahubwo tuje kuhaba. Kuhaba? Ubwo se muzajya mubaye? Hari ahandi se atari mu nzu. Mwese aho mwabaga hahiye cyasenyutse? Oya ntacyo habaye, ni uko byabaye ngombwa tukaza hano, hari abakundanye byari ngombwa ko tuza nyine bagahura. Ko numva bitoroshye. Kumva iki? Numva kumva bitoroshye kabisa. Ahubwo njye ndumva nta n'icyoroshye nkabyo. Nta n'icyoroshye nkabyo. Namungana. Genda ihabara ninza n'umushyitsi ngo nihabara. Nusangana n'umugore tuganira ngo ndihabara. Nusangana n'umwana tuganira ngo ndihabara. Ubu se mu rugo rwanjye jyewe sizavugana n'igitsina gore, cyangwa aho ngenda hose sizavugana n'igitsina gore? Yumva muzehe. Reka nkubwire, reka nongere. Uragarutse. Nanjye ndakwiyamye. Reka nkubwire, Nanjye nongere ndakwiyamye. nkubwire. Ni icyubahiro cyanjye. Ariko icyampa Wubahe n'urugo rwawe n'umugabo wawe. Mutima mubi Utagira ngo w'igihe. nakwihoreye ugire ngo Tinyuka ugafata ibiryo ukamenamo amazi. Icyampa ngo Hano murwane. hanze hari abantu bishwe n'inzara. Icyampa ngo murwane Ubutiri gusa. n'ubutiriganya ugira. Turarinda kurwana se? Ntabwo uri umuntu w'umugabo ushobora gufata. Icyampa ngo murwane ngo mbere. Urarindira yuko turwana kubera iki? Wafashe umwanzuro nk'umuntu w'umugabo muri uru rugo. Ndaza ngasanga imyanda, namenya ari indi. Umugabo wawe Agende afite cyangwa umutima ubwire uyu muzima. wese. Nta mugabo wawe nkeneye. Uwuhe mutima? Aramfasha Nta nk'uko mutima yafasha muzima, ahubwo afite ibyakuzanye. Ufite ikihe kibazo? Afite impamvu yakuzanye muri uru Iyihe rugo. se? Ntabwo wumva ko Mfite witorera. impamvu, ariko gerera. Kandi Kandi wa mugore we video reka ufite muri nkubwire. telefone yanjye. Batwara umugabo wawe. Wihanize nanjye. Rwose. Wihanize. Ntabwo nabafashe muri kumwe muri Wihanize. Yewe, reka mubwire, niba ndi mu rugo rwawe ntabwo ugomba Nzavugana kureka n'umugore ngo cyane. ntihaba. Gasopo. Nimba mvuganye Hari igihe umuntu aceceka n'umugore ukaberwa. wawe. Ni iwanjye. Noneho ku buryo uzajya urara ngaho Hari inzu ukomeza usare. hari inzu wavanye kwa so wikoreye uyizana hano. Noneho murifatanya. Hoya, ntitwifatanije, ariko wivuga ngo ni iwawe uzana. Ibibazo byose biba muri uru rugo, ubundi ni wowe ubibona bwa mbere. Reka Ngaho nkubwire. Prudence niwe uzibona bwa mbere. No, no. Ngaho amakariso y'umwana ari Oya. gusenda ni wowe uyabona Muje bwa muje mbere. muje kunyifatanya. Reka nkubwize ukuri. Ngiye ngo ndi Umugore indaya, wawe. njyewe Wa mugabo. ndi umugabo. Ubaha umugabo wawe, unamwubahisha. Warashatse cyangwa? Jewe afite yikomereje urugendo, ejo n'ejo bundi yagenda, ariko ntukanyikire. Ntabwo naje kubaha ngaho. Kuki utagenda? Ariko ubundi kuki utagenda? Atagenda se yagenda igihe Kuki kitaragera? Wategereje. Mama, niba Icyo icyo gihe mugihe muri kumugera ni ikihe? Kiyese ni wowe uzajya. Noneho rero kubera ko Ni nyiri wananiwe umugabo muri uru rugo. gutegereza igihe, niyo mpamvu uri guhimba Reka ibinyoma. nkubwire. Ntabwo nanjye Uri umugabo nzakwemerera muri uru rugo. kunyarukaho. Wazi iki kirumbo nta nicyo gihe nyirebaho, ndareba wowe. Nkoraho musekure, jyewe ntuzagira ngo Ndareba. nagakinishe imbere Ibaze wahereye ariko umugore utinyuka agatuka. Antunga urutoki, antunga urutoki, ndahita ngugotomera jyewe. Eh. Uri hano wenyine se? Mama yagiye mu cyumba, ariko mbonye yagiye atishimye. Kuki? Yagiye atishimye, yarambajije ngo iwacu ngo hahiye cyangwa hasenyutse inzu kugira ngo tubone kuza hano. Wake ntabwo yishimiye ko tuje hano, aratinyutse arakubaza ngo iwacu hahe cyangwa hasenyutse, arabivuze ese? Karinda kanga ko twishimira hano ni iwako, ni iwakora. Utajyanye imyenda siwe mu cyumba, eh? Ntabwo yakweretse aho ugikina, ntabwo papa wanjye avuze ngo mujyane hari uyu ni papa wawe, urumva? Gakurikire, ujyane imyenda yawe hariya. Yavuze ngo u Rwanda ntabwo runyishimiye se? Gakwa, izuba eh? Washakiraga iki se mwana wawe? Kubaza gusa, ushaka undi mugore? Gakwa, bigutwaye iki? Ndakubangamiye se? Yakoze wajya umenya ko ukiri umwana muto ukeneye kurerwa. Eh? Kuba mbikoze kuri hari ikibazo? Ese ko umushatsi ubu ngubu nibwo mbaye mukuru? Oya, mbwira nimba ari ikintu cyakubangamira muri ibyo byose. Nta kintu kimbangamiye, ariko mama. Ikintu kimwe ugomba kukubera nyoko hatari. Uranyumva neza? Kandi n'undi munsi ntuzongere kubaza ibibazo bikakaye nk'ibyo ngibyo. Uranyumva? Hari icyo bigutwaye ibyo ngibyo? Ntuzashinga kuko ugeze Reka nkubwire wa umugabo. mugabo. Hano ni mu rugo iwanjye. Nakubwiye ngo- Ngo hano ni iwawe, hari inzu wabanye kwa Udafata sogokuru. decision muri uru rugo, iki kibazo kiri hagati yanjye n'iyi ndaya. Indaya ni wowe. Ariko ni indaya nyine. Indaya ni wowe. Reka nkubwire. Ngo namuzanye Ni iki? umugabo. Ni iki? Ah, toka. Niki? Ngo- Niba Mwihorera kuko arashaka inyenyeri ibintu byose ashaka. Wankwize se nkareba niba uri umuntu w'umugabo? Ubwo nta sura ufite. Rebera. Wakiyubashye. Umuntu w'umugore narongoye Mwe mwifata- nkamuvana iwabo mukifata nkamuzana nyuma aha. babiri. Reba ukuntu. Mukumva ko mwantuka. Wacecetse ukamuha. Niyo mwakwifata Umugore nyuma wawe batanu cyangwa 10, uyu mugore urumva njye ntabwo mwatsinda. Wowe ibibi byawe umunsi bizajya ku mugaragaro isi izakubona uyu mugore wawe. Banza uterure n'imyanzuro uyivane aha ngaha kwasa. Nanjye ndakubwiye ngo wa mugabo, nudafata umwanzuro w'iki kibazo. Amacumu n'ibisabo nta soni yanasi, ariko ubonye ukuntu ntungire, urabona ruriya buzima nzabubamo jyewe. Ubu si ngibi ni mu by'ukuri ushyize mu gaciro, ni gute umugore w'umushyitsi nkawe waza gusambanira mu rugo rw'umuntu ugucumbikiye? Guhera ku iherezo, Mu by'ukuri ko natwe tubyoteye. Ibyo ubona byose uyu mugore ni ibipangu ye. Hoya, ni ibintu bigaragara vraiment, ntabwo ibi bintu ari ibintu wabikorera mu gasozi kaza. Ese ibintu mba nkubaza ntabwo ubyumva koko? Cyangwa barakubwiye ntukanganirize, ndi umukozi wo mu rugo, uriya mukobwa ntukagire ikintu umubwira, ariko bakubwiye. Oya, ibyo urabyihembeye, ahubwo ikibazo ni uko yadusangana bikaba bibi. Mwese mva mubaza, ariko ntugende kwinjirira, sibyo? Kandi ntubibwire mama wawe. Ubundi ugira papa wawe? Uba nk'ikibazo wambaye, mbese hari umuntu uba udakomoka kuri papa? Hari igihe waba ubaye uwa mbere kabisa, ukava nko mu ijuru purupa na hano ku isi, mba mbona wagira ngo nta so wigeze. Aha ndi kumva usa nk'uri mu migani kandi njye ndi gusoma ibyahishuwe. Akantu uba ubona ukuntu ungana, ubundi wabyarwa n'uriya mugore ntumere uko uri mu byahishuwe se, uyobewe ko bituranye n'imigani nyine, biraturanye. Aho naho bihuriye. Yabinda niya mva nkubwire rero, sibyo? Ugomba kuzajya unyitaho, kumva ibintu nkubwiye byose ntubibwire mama wawe, cyangwa nimba uri n'intumwa nacyo uzayimbwire. Ufite ibibazo byinshi, ufite n'amatsiko yo kumenya ibintu byinshi. Ibyo bibazo uri kubaza umwana n'igihe wagakwiye kubibaza. Cucu, genda mu nzu. Okay. Usanga agakware muri make. Ntabwo twibwiranye bihagije. Harya witwa nde? Kanogo. Kanogo, ako dushure ka Kanogo, ako shemana Kano. Oh, uri keja? Ufite amatsiko yo kumenya ibintu byinshi. Oya, njye nari muje gutya gusa, nta kindi pe. Nta mutima mubi. Ntabwo turibwirana. Wambwiye ko witwa Kanogo, reka nanjye nkwibwire. Sibyo? Abana bari gukina bagira ikibazo. Nitwa Nyirankotsa Nyawe. Nkaba ndi umugore mubi.